Papa Sava. None se muzinge ibintu nago nyambisobanukirwa. Bitema ibitoki mu rutoki tukabihongesha iminsi itatu. Iminsi itatu. Kubihongesha gute? Kubihongesha subwo bari kugira ngo bivemo makakama. Noneho tukabizana tugacukura urwina tukabitara. Bigashya. Iminsi itatu ine biba bihiye. None se icyobo mu gicukura umuntu uza mugiye kumuvuye muvuye kubicanye icyobo batararangiza no kutubwira ahantu igitoki kiva n'ibiki nkawe bitebya twamaze kubica tugacukura urwina bacyita urwina urunguru tugashyiramo aya makoma tugatara hano bahita mu rwina yego tugatara bamara gutara bikamara iminsi itatu cyangwa ine mu ruru rwina tukabishyira mu kivure tukenga bamara kwenga tukoma umutobe tukabishyira mu idomoro tugatara tukashyiramo n'amasaka ibi ni ibituma urwina rushyuha hakazamo umuriro ibi bitoki ibi bishishwa birimo hano ubwo bumanza umanza guteka gucanamo ariko ubwo umuriro uvaye uva muri ibi ngiye kuko bigira ubushyuhe bigira ubushyuhe rero nawe ni ukukubona unywa gusa nta n'ubwo uba wabaze kararyoshye tugashyiramo rero amasaka nayo yatuma urwagwa rushya dukaranga amasaka ku ikarayi tukayasya urusyo uraruzi tukasuka twamara kuyasya tukasuka muri wa mutobe dore byashizemo aho ngaho twamara gusuka muri wa mutobe rero bikaza kubyara alukoro amasaka niyo atuma ni ukuvuga nta kintu na kimwe cya alukoro mushyiramo birikora ya ni amasaka yonyine gusa ni umutobe nta n'agafuka dushyiramo kukisa mu gikoma nta alukoro ibirimo kandi noneho baretse wumve igikoma tuba twakoresheje amasaka sibyo noneho tukanabiteka bavuze ko ucanamo ariko mwa mwakoresheje amazi atari mu mutobe ni amazi y'umugezi ni ukuvuga ngo mu mutobe iyo harimo amasaka byibyarira ariko kurangaza ugatuma bimeneka kumbi naho igikoma cy'amasaka cyo kunywa kera tunywa mu rugo mwa mwakoresheje amazi y'umugezi I'm going to go to the house. Kana kirimo rukora ni wakinywera ukakimara wowe uri kunywa batararangiza no kuyungura urugwagwa ariko nawe ukajya ugira ino uzagenda kuva niba yampaye ngo ufata wumva umuhungu wanjye wumva nanjye nkasoma inuza urwagwa rutandukanira hehe n'ikigage ntabwo ari kimwe kwa muganga ibyo bikorwa gute se ku kigage nacyo amasaka barayinika bamara kuyinika bakayawushyira ahantu kamera bakazayanika niyo rero byara usumbye ubwenge n'ubwoge bavuga ngo usumbye ubwenge urumva niba yatubwiye ngo amazi ntabwo ari yabyara rukora hano bashyiramo umutobe ntabwo uzi gutandukanya umutobe n'amazi none se ahubwo muzehe nawe ari kutubeshya none se mawe ko mu rwagwa mu kigage se hari umutobe bashyiramo mu kigage none se ho amasaka ashya gute ashagute kugira ngo yagira umusemburo buriya mu kigage bashyiramo umusemburo mu kigage aho hajyamo umusemburo wagenewe ikigage hari umusemburo wagenewe ikigage ariko soma wumva uko bitandukanye ni uko muri abana ubundi bawita umukeke kera niko bawita nusomaho kabiri gatatu uhita utangira kujya kuri revo niko byakorwaga ibyo ngibyo niko bakora ikigage nacyo kigira umusemburo wacyo umusemburo wacyo ubwo se ubwo sinagiye ko maze guhereka rwica iki kintu ni cyari cyuzuye n'akazi kawe muzaga sindisha bingana iki kaba amara ukora ingana gute unywe gakeye ese wa mugani mwebwe mupimisha cyari ko mupimisha ntacyo tuyumvira mu kanwa uburyohe bwayo uburyohe bw'urwanda n'uburyohe iyi ni nk'uko unywa igikoma ukumva harimo isukari iyo kitarimo isukari kirashariye ku buryo alukoro amacupa bandikaho ngo forte 5% uyu musaza atarukora tubivuramo uzi ko uru rwagwa ruruta mitsingi
Deka. Urushavu. Urano mukavuga ngo hageze aho nka 20 ku ijana. Ubwo bivuze ngo ikubye misenye kabiri. Kabiri. Kambariranye nimba maze kunywa nk'udupeti nibura udupeti nka tune. Nahita amenya aho ngeze. Wowe ninzoga. Ubundi wowe ubundi ubona uzakuruka shaka umugore. Nakura. Nzi wowe bagushatse utari umwana. Bashaka namu ngo batangiye kunyegera hiki niba ni wose washatse ntago bikunane ntago rwakunane ndakwiyamye Muzongera kumenyana no kunzamura aho uwo mutwe. Sinje kuzamuye umutwe gute. Niba nje nkubwije ukuri. Ngengana nawe kubyumbwira ngo ngo rugo rwaranani. Nino rovuze inanye ndagusubiza. Ziba aho ngaho. Ubwo tangiye gusinda tujyana kurya. Nge se sinagiye nasomeye ugeze umva mvuga nabe. Ubwo usomyeho rimwe utangiye kumbwira nabe. Nakubwiye ngo ziba aho ngaho ndonjya no kumvuga urambona. No no no. Ntagara nasomaho ubwo. Ntagara asomaho se cyaba gitangiye kuvuga ubu bugambo ari uko kiri abo bari kizima. Kukigira umutima. Ubundi niyo mpamvu umugabo ajya nawe menye wari ugira umutima mubi. Are wanzibaho. Ndazibye none ukamwe. Ubu iki kijerekani n'iki kidomoro haravamo amajerekani anga. Abiri. Ehe. Eh. Ubwo abiri ubu turaba turi kunywa. Cyangwa uzagurisha. Zanagurishaho. Ubwo rero umvishe muze yatangiye kuvunura dore ko abantu babaga bamafuti mutamenya mutajya mutana ntutuzize akazizi karagurutse uhita uvuga ataka akazizi kavuye kwa runaka n'ubuyoga gusa bwaga ubwo umvishe mbese urumvisha gahumuro ku rwagwa rumeze neza uravuga ati reka mereka niko zaha uje gukora iki hano sonde papa sava ubwawe nta nisoni uje ugira koko Mubu niki kikuzanye hari cyawe najyanye koko Isoro nagira isoro abana mu maso y'iwaba miso Niki kikuzanye hanga Siri kuvuga ngo ntacyanje wajyanye twara sezeranye ivanga mutungo rusange ubwo cyo ntago cyanditswe mu iranga muntu zacu Igiki Kumiro namavuni Kunguki Ase papa sava tuvugishije ukuri nawe Siwirwa umukubita Ubundi dore byabindi bimwe tuba tuvuga mise mbona nyine ikintu akuziza ahantu hose abapfunduye akabyera ahantu hose abonetse urwagwa ahantu hose wumvishe gahumuye yombe sujyana y'amazuru nahangande bizuhaje utazi ko duhari wumvishe gahumura uvuga atereka nyende uzuri kurehereza uri kurehereza urambeshye uravuga ngo ngiye naragukubise sare byo namubwiye uyu nawo karuka amaze gusinda ubundi we bitebye abaga ahubwo nawe nkwiyame ntago nasinze Ako nasinze na izo nasinze ntabwo azinguriye. None se uramubwi mutota amagambo nturana mwakira ngo namuze niki mugenza uramutota amagambo. Ngo turakwakire ngo uvuge ikigenzo ugende. Ese bite byawe ntaranasuza marume akunkawe. Amukirije. Hanyuma se uragenzwa n'iki? Ubwo mu mayakanya se? Tugwaya kanya vuga iki kigenzo. Oya gatoya ari kuvuga ugende. Kandi ndo se done bitu. Oya dore. Yakoze kuma ijambo. Kumu mwanya jambo ndarifite naryo ufite ufite mwanya tubakanya cyangwa ngaho nyine mu mayi mwanya ngo mvuge jambo nyine ndi ku mutima narinje kukureba kunde basurande burancaka hiki sinagusigiye inzu yawe sinagusigiye umugore wawe sinagiye nka gusigira ibyawe byose hari ikintu nigeze nkura hari urancaka hiki mama sava mushiki wanje umva umbwire Kuriki wangi ugora dore ikintu gituma ajya muri abo bagore bose batumye umuta naka ngaka nakakarukora buriya nange hano ningasoma mu kanyuru urajya mu bagore nawe ntago wenda ndajya nkomere nkawe ari ku uhisa ubumenye impamvu kumba nkuciriye amahoro hanyuma umva nawe yare ugusabye guceceka sinongera kumvuvuga uranyumva ah muganise ko aho yaciye nta hanyuma ko nakuye imyenda wawe yanje Nta kindi kintu nakuye iwawe urancaka umbaza iki nyine
Vuga se vuga dorere ari kuri kubwira. Ejo ni so garante. Papa sava. Urareba ukabona mu bintu numva nkenye nkeneye ni ndabo za sevarante. Urareba ukabona nge nkeneye ibi bintu. Ko nyene. Akira uzabishyira umugore wawe. Akira. Basibukamfashije kugira ngo. Yego wabijyanye ukajya kubihereza iri aha. Bafashije neza ukegereje igituza kugira ngo mwerekane ibindi. Mwegereje iki? Ukegereje. Nyerekane ibyo bindi. Gafata ujya kugahereza iri aha bararyawe. Ko subwo umuntu niko niyo yabagize ibyago n'ubukabufunze ubu nkuje murenga kugemurira inyama nago hazirya ibise si byishima abandi ejo bazagira dore nsanze muvuzura kandi nakoze ariko urumva ibyo byari gakondo nari nzanye na ka kizungu na kwitwa Isabelle Katrehevu bazava Hitwa Isabelle de France. Ay ay ay. Ako rahata nakabiketse. Nakabiketse nkuvuga mama Sava nkamubona ari hano buri gihe duhora dushwana tugira ute. Ah nkuvuga papa Sava ni umuntu mwiza ku mutima. Nuko ku Imana buri nayivuga papa Sava ni umuntu mwiza. Nuko ku Imana buri yo sagariwe. Ah baba. Ubona ibi bintu ukaza ukaza uyuza kwirirwa mu nzara umbwira ati hari imperezo nsome imperezo nsome. Ubu ngubu ntago ubona ko ibyo ari byo bikubereye. Ukagira papa sava wundi nibyo wagi ukajya kuba yo ko numva icyo baba yarinzwe eh dore wundi papa sava dore nkeje wundi namubonye yicaye hangara aho yihebye wundi yirwaga yihebye ari kurira ubona marera atamushira mu maso ako ku mutima nkavuga ati papa sava disari wagabanyisha amagambo eh wagabanyisha amagambo ngenda vuze niba aho wahera yivuga ntago urumva ushuke ne guceceka kuri waretse nkavuga papa sava amumuhamwe mubwira amubwiza ukuri wagi ugira inama iki gihungu Wajye umugira inama bose basukamubwira yuko ari n'umuntu mukuru maze gukura ko maze gukura kumaze gukura kandi kinyabupfuru gira cyabonye nabana nabari abasaza kucyugurira nabasaza nuko ngaho mwirike kugenda hanyuma uriya ikibugenzi cyari nari navuze ni rero umwanzuro wo kuvuga ngo waje hano kandi uhamaze igihe urabona harimo nakandi ndavuga nti yerega kuzava buri aragasheke nari navuze nti nkagusinyire noneho uzabanza ukabikuze numara kukabikuza nyine ariko bitarenze ejo uze witeguye neza noneho uze mu rugo tuganire agasheke hari amafaranga amazina yanjye amazina yanjye amazina urayuzuzamo ariko aya ni amayero 400 nzi ko ari byo nzi ko ari byo urayaseka se nayawe none se reka nkubwo Bundi za kugendekeye bita. Nagusize mu rugo nkagusigana n'umugore nkagusiga mbona umeze neza. Cyagenze bita. Abantu bakundana ni gutya bahamenye. Urukundo ni kuri aro. Urukundo rwose buriya. Urukundo ni ikintu gikomeye cyane. Ibita byerekana ko buriya nyine umuntu wabakunda. None se akaguru kamerewe nabi cyane ni akahe. Ariko ubundi ikintu kikwicajeho ngo urakize. Sasa uko masa nyine. Mfite akaguru kamwe se cyangwa mfite abiri. Gose niyo utanzamurira satani kora ibyakuzanye aho ngavu se satani ugaje mu birenge ati ese ntabwo uzi ko ufite intoki zikomeye igira gakeye wajya ngo urimo urakuba nk'isafuriya Kora neza witonze ubikunze kuko nintamererwa neza urasubiramo Junasekamo kuko ushakone rugo mwenyura nkenyuramo nakubwiye ngo mwenyura nago nakubwiye ngo ujye ngo
bise bise. Je ifata kaguru ukagira ngo. Ushaka no kumvuna? Ngengegira ntiyasa. Uri kumbona migiti mbese ugafata ugakonyora. Nakubwiye ko ibintu gakye witonze wishimye kandi ubikunze. Ariko harumbwiye ngo ngende ngira. Gakye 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 gakye. Aha. Okay. Nebe. Nibyo. Tambiye merisis. Ubanje kumva amagambo mvugishije hano? Aho ko nshimira kuko nkugishije uko batanga service. Murakoze kutwigisha. Ugiye gukora iki? Ngiye kwandika utuntu twanjye. Ariko ubu narumiwe. Hari umunsi ubutari mu ikayi? Ubundi utuntu wandika niba ari utudomo ugenda ukadomekamo, niba ari uduki, utuntu wandika tudashira ubundi n'utuntu nyabake. Nibihangana byanjye nyine mba ndi kwandika. Uraho uri kureba utuntu twanjye. Ariko umur dash toragura singira kano kamwe mbona hazi ndaguherezaho ukinagishwa. Hanyuma rero mbere yo kwandika utwo tuntu twawe tudashira, genda ufurire iyo myenda uyifure neza kuko undi wari uri kumwenyura wishimye. Aba ari kuyifura ufite umutima unezerewe cyane. Ngo n'uduki? Urongera kumfatira imyenda ufata gutyo urambona. Nta soni ngo n'utu. Iyo uri kundazara mu cyumba cyawe uri gukora iki? Mba nambaye iki? Ahubwo ari natwuheraho. Ese uracyicaye umara iki? Ndamenya babigenze turiye. Urabizi kuri kunsaza? Nyine ngiyi ntago iyo mbizi ko bigenda. Ibiki bigenda? Mese nk'umese ibindi. Nakubwiye ngo genda umese. Ihute, ihute. Aya mavuta urabona ngiye urubuze kuyakura hano. Ni karibu. Kingo. Mire mire nabuje. Mire. Ni enda ni ka komande. Wabishyizemo neza. Ni byose kabisa nabishyizemo. Eh, ariko nabangutse da. Eh, hari ako kazi dukora nk'abikorera. Ndumva. Tugomba gushimisha abakiriya reka. Eh. Kumva nako umuntu wa kari kungeraho. Bakumvishe. Bana habaza atimbikire kwa mabuja mwiza bakabikora neza. Umva. None uri guse. Eh, kabisa. Papa ça va? Papa ça va? Niba mfite umugabo, niba mfite igiki. Papa ça va? He he. Papa ça va? Ubu ngubu tuvuga ko atarimo kunyumva. Papa ça va? Karamariko.
I'm going to go to the house. Se papa safa. Ukuri kugenda ukuba inkweto aho ngaho urabona ndadakeneye kugenda. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ufite ikibazo mu mutwe
amatwi yawe yarapfuye nzajya kukuvuza. Nyine utekereje kurya nanjye ndavuga nti reka mbikore. Ndi kurya, ntabwo ndi gutekereza kurya. Nyenda nyo warangije kwifura. Nshigaje ibiri. Ibiri yo nagari imyenda yanjye. Ah nyine nayo ndayifuraye se mvuze yuko nari nshigaje ibiri tari yawe ni yawe mabuja. Ufite ukuntu uri kunzunguza mu mutwe muri iyi minsi. Nta kintu ushobora gukora ngo kirangire. Ubwo turye ngiye kumesa. Eh? Eh? Turye ngiye kumesa. Tu? Wowe nande? Hey. Hanyuma ukabona utu turyo tungana gutya tubiri ari utwanjye nawe. Bazanye komande yande. Ugize wumva bavuga ngo boss na mabuja ngo tubazaniye komande. Bavugaga ngo mabuja ngiye komande yanyu. Unone urasobanukiwe? Ureke kundeba gutyo. Ukanya binizo wambona. Inkoko yose mukereka mu gifu. Ninjiye hano ntari umuntu umwe. Wagiye kuntereka mu wa kabiri wumve nzagenda ibiryo by'umuntu umwe. Nawe arabasabye. Nawe arabasabye. Sawa none. Ariko papa ngwino hano ngwino hano ndabona udashaka no kugenda ngwino hano ndafungura ndakubwiye ngo ngwino hano ikarame icara aho ngaho ikarame hariya sinumvise ngo uri umunyamuziki mugake ubu noneho mugende kurya ndashaka kuba ndahantu hari akamodu keza hatuje ucuranga ka gitari uririmba unezerewe uri kubyumva ndi kukubwira gera babo ubwo mere nka orchestre haje kwizihiza abakiriya uranga iryinyo hano rirenda guca mwitama ntushobora guseka urabona narye inkoko ikagera mu ndimeze neza shira hari avuga Joseph ayo menye ubuhekenya ari uzahekenya nkwekenye harya ngusigaje imyenda ibiri ngaha akira guguna kanga kugenda imesa akagusa ugize imana nako ndakaguhaye aka nuri kunyibyimbyaho uri no kundeba ikijijo ariko ndakubwiye yuko hey je uramfata gutyo hejuru y'inyama y'amafaranga na yawe yarujwe papa saba uratinyuka nkavuga ukavuga ukanajuguye ndavuga je uramu muhogo igice cyane karabaye agakikabase nikabe nikabe uri kuntera ubwoba wese urabunera wazamutse mbese ndekavugire n'ikindi gihe muzafate gutya ngo nyicisha amerwa twakirindi ntiduzapfa inyama asoni isoni ngewe iki uhetse bangahe eh
mana yo mwijuru mfata mfata ebye cyo horye gufata se papa safa baraka biro wagarutse hano ndanze papa safa garuka hano ufuze ngo ndanze papa safa wagarutse hano none ureka nkubwire hamagara mama wawe na so baze bangarure nica uri fashu nterera kagufu papa safa papa safa ndacye kawanye tiranyije n'uzabone gucyo nakwihanganiye ugire ngo nikoneye ntabwo ari uko nemwe ngarukiye nikindi gihe subotwe ndasuzugwe ngewe oya arambona ego mani sho nuko byagenze nyine ubwo nudatabara nakazi kawe pasava agusukiramo nundi winywere dore numva warahuye nibibazo reka muhe muri kina yinge kunywera amazi iki ngi cyari ko nicyo kiba cyagiye muri cyo cyawa kije kiri muri forum mumpere mumpere mucurikira inzoka ndumva yarahuritse ah muganise ariko boyfriend uriya ngiye rero ndakwemera no kuva kera no kuva kera buri ntukagire ngo hari umutima mubi nakuzurize nakuzurize ubundi urumwe wumva ikintu bimeze right buri yogera ho mugakoni nka ka gatano boyfriend uriya ngiye ndakwemera rwose pe eh Yeah. Ya kugaburaga iki sikora ariko none ndumbe umva rankubwire ubu nyine nta ubwo rika nkubwire umva uwembwira papa sava hari hepfo buri habareho n'umuntu wotsa kuga hotel abaye umuntu wotsa tunyama yohana kadufininyiza neza twatuna kadusiga siga urumva ubu hituna ntu mayo mukanye ni budana yiruka kugira kantu kiramo cece kaho ngaho nakubwiye ngo cece kaho ngaho so kucyubumva uhorana umutima mbe kandi dore ubundi nabyo muba mupfu niho ugira umutima mbe umva rata papa sava nizere ko ibyo bintu bitari gukorwa amafaranga y'urugo rwacu nizere ko arahandi wakuye amafaranga yo gusesagura muri ubwo buryo muntsembera imitungo byatsemba muri ibyo bifuza n'ibyo narinje kukurebera nyine ngo tugende tugikemure mutsemba muri ibyo bifu byanyu ngo amapiza ngo ngo n'amakiharya ngo n'amasosiso ibintu utigeze umpahira uri kubihahira ibihabara mwese kawambwiye ati iki indira gikeneye harya ngo uranamuheka umva nkubwire rero wa mugabo we sibyo yagiye arahari nyine narinje kukureba ngo dufatirane nyine umva ngiye guhamagara Sava bamuzane urumva nibamara kumuzana tugende dufate imitungo yacu yose tuyandike ku mwana urumva tsubira mu rugo rwanjye muze urumva hari ukundi nabigenza reka ntahe reka ntahe ntinze ndikumva nazasambe n'inzu barakurisha ubundi wabaga papa sava ndaje ngiye kwitegura ubundi wabaga uje gukora iki nawe nzane n'inkweto caca kawa nawe waka ariko muze mwenga neza papa sava ese nta kantu turabivugana papa sava